saiwe muzakomeza uwo murego mubire bemwe saiwe muzakomeza uwo murego umusi umusi reyo sipori zakina nozayoberana uzumva kagoma kandirira emesho kandirira cyesha reyo siporo cyipe abanyarwanda iwe muzakomeza uwo murego Babe, babe, abra tuba, Dani, zara tuba, Dani, Dani, Dani. Reyo siporo yacu, burya n'ubukombe. Reyo siporo yacu, burya n'ubukombe. Ihatana n'ibikombe, burya n'ubukombe. Iyo kipe y'u Rwanda, burya n'ubukombe. Irakina igatsinda, burya n'ubukombe. Uzabaza amakipe, burya n'ubukombe. N'ikibuga cyacu, burya n'ubukombe. Giteye neza cyane, burya n'ubukombe. Wagira ngo ni Afrika burya n'ubukombe cyangwa ikibera y'ikisi burya n'ubukombe iyo tipe y'u Rwanda barahira intebe yayo barayahize yaje kugana no gufatanya ugatsinda amatembe y'amatembe y'u Rwanda Priya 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 ubureya burya buravukanwa ubureya burya n'ingabe abimana ya Hanyuma reka mutubwire rero muri hano mu Nzove hagiye gutaha ikibuga ikibuga mwabonye kimeze gute Mwe bavuga ngo twashimira sikoro twashimira sikoro ikibuga ni cyiza kimeze nk'ikiburayi Burya bacu mwa mu Kinyarwanda ngo nta wigi sikoro ni yacu tuye tunywa sikoro inzoga nziza cyane Gye cyane navuga n'ubundi byose birigaragaza baravuga ngo tora Kagame Paul nzongiye kurarije urunwa kanyanga sikoro za biruhande rwawe byose yarabikemuye urabona ko bimeze neza n'ukuvuga ngo kandi nyamaje ikintu cyo nakubwira n'undi muntu wese wagera hangaha akarike kibuga ukuntu kimeze yakifuza icyo bita gukorana na sikoro yakifuza kuba muri Rayon Sports kuko ni n'ubutatu butagatifu nawe urabibona ko ni tayari rwose ni umucyo birakeye rwose okay murakoze cyane nkanjye kaburimbo canganye guturuka igikondo original kure kwimana turishimye abareyo igikondo rovers na irari mu kanyiraje akubwira ariko turishimye nk'abareyo iki kibuga na amoro cupa ni sikoro urakoze cyane mu byukuri turishimira ko ikipe yacu nkuko bajyaga bavuga ngo irazenguruka itagira ahantu ikorera imyitozo cyangwa itafite ahantu ikorera training urabona ko iki kibuga n'abantu bose bari buze kuba bakire batabashije kugera hano urabona ko ari ikibuga cyiza iri atapi ni ubwatsi bwiza twabonye namwe nimuza kubisuzuma neza mu kariyo muraza gusanga ari ikibuga cyiza kandi buri bwatsi ari bwiza ikindi tunashimira twashimira wenda umufatanya bikorwa sikoro kuko burya ni pat partnership ya sikoro Mawe karambe Mawe karambe Mawe mugongo wagowe turagahora nawe karambe sikoro we Mawe karambe turayikunda Mawe karambe twari tukimo kuvuga uburyo twishimiye kino kibuga cyacu nkuko twakibonye twishimiye ko ikipe yacu yaba ari ikipe y'abagabo yaba ari ikipe y'abagore babonye ahantu ho gukorera imyitozo cyane cyane ko n'ikipe y'abagore izajya yakira imikino igiye itandukanye hano kuri kino kibuga cyo mu Nzove buriya bwatsi ku bantu bazi ibi bijyanye na kino kibuga ubona ko ari ubwatsi bwiza ubona ko bushobora kuzatuma n'abakinnyi bongera fitness niba ntibeshye ikindi hari abantu batangiye kugisebya cyane cyane y'amakipe yandi bya bikona na bya naba yovu bavuga ngo ikibuga nticyuzuye mejire mwamubonye nyakuba perezida wa federasiyo Olivier ndetse n'abandi bari mu ministeri baje urabona ko baje kugira ngo bakirebe ni mukirebe neza mukabisuzuma neza mwamubona ko ari ikibuga cyiza kandi cyujuje ubuziranenge urumva rero turishimiye twewe nk'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports kandi twishimiye ko byibura twabonye umufatanya w'ibikorwa nka sikoro ugize ikintu atumariye uwo buryo ari umuterankunga ushobora
kuza we akumva ko agomba kukubonamo inyungu we ntugira inyungu umubonamo urumva ni inyungu kuri Skoro utufite inyungu kuri Skoro na Skoro ifite inyungu kuri Resport kuko nk'abakunzi ba Resport tugomba kuyitera inkunga cyane cyane iyo urimo kunywa bino binyobwa nawe ubuteze imbere Skoro unateze ikipe ya Resport imbere hanyuma rero ku wa gatandatu mufite umukino n'ikipe ya PFC mwiteguye gute Mazara shuche we yego fore dikona we Mazara shuche we yego fore dikona we Mazara shuche Wadi kumite Wadi kona we Wadi kona we Wa musize ngoro je musoze Aro ni wewe je wari rogonga Ama chipe walibye Abasifuzura gura urashaka n'icyorane none dorurage uriya ugishavuna bugi chamaze kubibona gikonu wawara gusambu yuzizo gusambuka tukubwire rero mu byukuri ubu ngubu lokale iratangiye ubutumwa tubutangiye hano mu nzove aho twafunguye ikibuga cy'imyitozo iki gikona twebwe icyo dushaka turabona amafaranga noneho tubone n'amanota atatu ibintu ni bibiri batangiye kwivugisha ubugambo bwinshi bashaka guca mu bakinnyi nta n'ahantu noneho bazanabona no guca bya bindi bihaye nta n'ubwo rwose bishoboka ubu ngubu lokale iratangiye Nimushaka mwabwiye ko telefone zacu niza abakinyi niza abayobozi bose ari compose bazace nahandi wakirinde una match reka nkungane kuri gahunda urabona nizi tariki je navoka rwa bwambe nge guhana ape nari mfite ikibuga cyiza nagendaga mvumba ntanukanye nari mu gukoresha rongi naye jo bari nayirukana ariko nge bari sikora zufitanye amasezerano ikibuga ni cyacu ubwo nuko banwe icyo gitego cy'ambere kuba dufite ikibuga cyiza tukagira abakinyi bari hamwe Parimo barabaganiriza ibyabaye jo ni mwese mwayibonye n'ubwo byagenze kuri ya ariko tugomba gutsinda ko byagenda kose ndagikubita bitatu reka no guca mu ijambo icyo nababwira cyo nk'umukino wejo wa APR twe turi gisenyi twarebye match yacu irangiye turavuga ati tuzahuzaho umukeba muri weekend mureke turebe tuyige ejo twaya turi muri stade wabyumvije ko na chairman yavuze ati ndashimira n'abafana abahuriga ba Rayon Sports ntabwo tukitwa abahuriga udusigaye twitwa abashyushya rugamba ntabwo tukitwa abahuriga ariko wabyumvishe ko yadufereste kuko twari turi ku kibuga turi kwireba twayibonye rero aho ikomeye naho yoroshye tikitake zose twazibonye mu nguni ubundi kwa gatandatu ni ugukubita ni kuvuna ibyubi nta mbabazi uko igikombe twe turagihangane kandi turagishaka twagiye twara tubarusha inota rimwe twaba tubarusha arindwi na 18 twayakuyemo icyo nkubwiye cyo umwaka iyi sezo turashaka kuzaterura uwa Yezu Jean Fidèle tukamushyira mu birere mu bicu twigurikira tukisubirira Kanombe dusubira za Mozambique za Mamelodi za Afrika y'Epfo hose reka tumaze duhe njye banyitara Starhuri gashwanya gusa nyashaka guha ubutumwa abafana ba PFC bora abafana baje nyuma yacu ari abana kuri twebwe duhora ku mugambi umwe twubakira umwe kwa dushaka kugira ngo kiri gikora tripfura mabana na rimwe tuyisigiye tugikubita mababa y'ubururu n'umweru ikiri cy'ambere baje kubaha ubutumwa bwa mbere bazaze kare kuri stade uzazana kavuyo nago tuzamwinjiza cyo tugendera kuri gahunda ikintu cy'ambere mushaka kubanza gushimira ubuyobozi bwa Resport burategura niyo nahandi hantu urabona ubuyobozi bitegura gutya ikintu cy'ambere ndashimira Jean Fidèle ngashimira Skoro muteranunga mu bintu bya mbere adukoreye bavuga ngo turi inzererezi ubu twe dufiteho tubarizwa twebwe twaherekeje ikipe tujyaye i Nyanza bavuga ngo batukuye i Kigali batujyanye ngo badusubije iwacu kandi twebwe turasobanutse twebwe ya kipe ya mbere mu Rwanda ishimisha abanyarwanda bakishima kuri ya reka tubaze baze mabwira akantu gatoya bazumva indirimbo twakoreye igikona namaze kubakora indirimbo ya mbere babwira ngo baracana henyegeza iyo mana itarimba yariwe yabareyo murakoze
umva rero eh ako kanura staba abashizemo nje ndakemera cyane amazina yange nitwa Musabye Imana Manuel Arias Gacuma Gacuma ni ryabare cyane banziho mbere na mbere ndabanza nshimire Skoro kitibagiwe n'abarokore banywa panashi ibyo nayo igomba kubishimirwa ntabwo yakoze inzoga yonyine yakoze na panashi kugira ngo n'abarokore natwe twisangemo eh nkanje rero ubutumwa ntanga mpigikona umva igihe cyabo cyararangiye igihe kigezweho ni cya Rayon Sports badufatiranyije muri covid ubu noneho nta covid hari dufite ubuyobozi bwiza dufite aho tubarizwa dufite n'ikibuga imana ishimwe cyane ko yatwibutse ubu ngubu rero ikintu tugiye gukora ni kimwe twatangiye gushwanyaguza ni gahunda urabona ko na president wa Ferwafa yaje hano kutureba dusoza rero ubwo mubaduhera ubutumwa